bakunze ba Umurimbo TV turabasuje cyane aho muri mu bice bigiye bitandukanye by'isi mu Rwanda mu mahanga hose mudukurikira muherereye tubahaye karibu tufuje kugubwa neza mugira amahoro y'Imana mwese kandi botamiriwe neza mwihangane mwizere Imana kandi namwe mwigirira icyizere mwemere ko umuntu nyamuntu n'ubundi abagomba guca muri ibyo byose uyu munsi bikaba bitameze neza ariko ejo bikaba bimeze neza ariko iyo umuntu wizera Imana kandi nawe uri umuntu wizera ko ugomba kubaho kandi ugahura na byose ukabinyuramo ubaho neza kandi nyine ugakomera ibyo wacamo byose ukumva ukomeye nama mbahaye karibu rero mwebwe bashyashya cyangwa se nimba ushobora gufungura Umurimbo TV ukayibona ukaba uri mushyashya icyo nakubwira ngewe nitwa Sauda dukora ku nsanganyamatsiko zigiye zitandukanye kuri topic zitandukanye ariko byose bihuriza hamwe no kubaka umuryango tuvuga ku kubaka umuryango mwiza uburyo twabinyuramo uburyo twabikora kugira ngo birusheho kuba uburyohe hanyuma rero icyo usabwa nawe no gukora subscribe kugira ngo ube mu bantu bazajya babona ibiganiro byacu gihe uyu munsi rero tugiye kuganira ku ngingo zirindwi cyangwa se ibintu birindwi byagufasha kubaka urugo rudasenyuka urugo rukomeye ndagira ngo mbabwire yuko izi ngingo zirindwi ni reka tubyite ibirungo by'urukundo ibirungo ariko bya bindi bihamye ku buryo nubikurikiza nzi neza ko uzubaka urugo rukomeye nzi neza yuko uzubaka urukundo rukomeye n'ibintu abakunzi babiri bazakorerana ibintu bikarushaho kuburyohe kandi bikaba ibyiteka ryose bya bindi tujye tuvuga ari ukuntu twe twiganirira noneho kumva nk'umuntu araje muri comment akavuga ngo basiramu se ngo ko mukora ibi n'ibi ngo bibabuza kubaharika twebwe guharikwa kwacu nta kibazo kubera yuko twe mu idini ryacu biremewe mu byumve kandi ntimuzongere no kubigiraho ikibazo rero ntabwo umugabo wacu aguharika ngo kubera yuko wamubereye umugore mubi hari igihe aguharika ahubwo kubera ko wamubereye umugore mwiza akumva yishimiye abagora agashaka ibyo byiza akomeze bibe byinshi kurushaho sinzi rero ikibazo muba mufite ikindi kandi nanone burya umuntu nakugirira nabi ntuzamwiture nabi niba umugabo wawe yaguciye inyuma cyangwa se akaba yaguharitse kubw'uko wenda ashaka kukubabaza wowe rero wivuga ngo ndatakaza inshingano zanjye cyangwa se ngo ndareka gukora ibyo nakoraga ngo kubera kugira ngo muhime ngo kubera yuko ngo yaciye inyuma oya wowe iyo uri umuntu muzima iyo uri umuntu mwiza iyo uri umugore mwiza ukomeza ukaguma ku murongo ugakomeza guharanira kunoza inshingano zawe ibindi ntago biba bikureba ibi rero tugiye kuvuga hano bituma niyo umugabo yagira gute yaguca inyuma narababwiye yuko abagabo banyu bashobora no kubaca inyuma cyangwa se abagabo bacu ashobora no kuguca inyuma kandi agukunda inshuro nyinshi bibabaho sibyo reka ubutaha mu kiganiro gikurikira tuzababwire uburyo wakwitwara cyangwa uko wakwitwara mu gihe waciwe inyuma ukabimenya nuko reka twe gutinda rero reka twitangire n'ibi birungo byacu cyangwa se reka tubyite inzaratsi nziza inzaratsi ziri harari nizo tugiye kuganiraho harari nyine ni ikintu kiziruwe nimba wowe utari umusiramu cyangwa ukaba utumva icyarabu ubundi ibintu birushaho kuryoha reka dutangire ikintu cya mbere ugomba kwitaho kugira ngo unoze urukundo rwawe cyangwa se ikirungo nyamukuru ugomba gushyira mu rukundo rwawe cyangwa mu rugo rwawe ni ukumenya inda zombi z'umugabo wawe inda zombi murabona ukuntu ndi kugira intoki gutya inda zombi ubwo ni ukuvuga ngo umugabo afite inda ebyiri zigomba kwitabwaho cyane izo ngizo wamaze kuzinoza wazihagije ibindi byose biza bikurikira sibyo kwa kundi ngo umugabo ngo ntago amenye inshingano ze iyo ukora ibi bintu nibwo burozi bwa mbere uha umugabo bundi inda zombi rero ku bakuru bo babyumvise ariko abatoya ndashaka kukubwira yuko umugabo iyo amaze kurya ibiryo ibi bisanzwe bashyira mu gifu akenera no kurya noneho bya bindi nyamukuru yakuzaniye bikubesheje muri urwo rugo sibyo iyo rero ubitanze ukamugaburira neza akarya agahaga nta kindi kibazo mwagirana ubwo icyo ni kirungo n'inzaratsi idasanzwe iyo ngiyo ubundi wenda ushobora kuvuga uti se kumugaburira ntabwo bivuze ko ari ukugira ngo hari n'abatarya ibiryo byinshi pe ariko bwa buryo icyo bita gucaringa isahane y'umugabo kumenya ngo ndamenya yuko umugabo wanjye yariye yaba ari
utabitetse ariko ukamenya ko ugomba kubimugaburira akabibona ko umugaburiye, sibyo? Buriya uba uri gukora inshingano z'umugore kandi nibyo bakunda, bibanezeza, bibanyura ibyo waba ukora byose. Nuko reka dukomeze n'ikintu cya kabiri, nizere ko icyo kintu mukizirikane kandi. Hanyuma rero ikintu cya kabiri cy'ikirungo gikomeye cyane, ni ikintu wakumva ko ari gito ariko gihatse ubunini buteye ubwoba, ni indamukanyo ya mu gitondo hagati y'abantu babiri bakundana cyangwa se hagati y'umugore n'umugabo. Ibi bintu ntabwo abantu bajya babikora, ndabizi neza rwose, ntabwo abantu iki kintu bajya bagiha agaciro. Hari abantu rwose usanga iki kintu kitari no muri gahunda zabo. Indamutso ya mu gitondo, niba muri abayisilamu, torera umugabo wawe asalamu, mwicuye, waraye neza, umeze uturumva uramutse ute. Niba muri abantu basanzwe ubwira uti waramutse mukunzi, waraye ute. Ikintu cya gatatu ni ukogana muri dushe. Abantu benshi ntabwo iki kintu bagiha agaciro, ariko kogana muri dushe ni ikirungo cy'urukundo. Kogana muri dushe, my dears friends, ni ikirungo kidasanzwe, cyongera ubumwe, cyongera urukundo. Hanyuma rero ibintu bikarushaho kuba bikomeye cyane kandi biryoshye, bishinga imizi. Hanyuma rero tugeze kuri kane. Kuri kane turahasanga icyo bita gusangira, sibyo? Gusangira ni ibisanzwe n'ubundi abantu bari mu rugo cyangwa se abantu bakundana baba basangirira ku meza, sibyo? Ariko hakiyongeraho icyitwa gutamikana. Nturebe ngo umugore wanjye tumaranye imyaka 20, nturebe ngo umugabo wanjye tumaranye imyaka 10 ngo kare ibyo ni bikize turi. Icyo bita gutamikana, nshuti yanjye, biriya bintu ni ikirungo gikomeye cyane, kubera yuko murongera muba muri guhuza amaso, ibyiyumviro byanyu bikazamuka. Kurishanya rero ni ingingo ya kane kandi ni ingingo nziza cyane, ni uburyohe mujye mubiharanira. Hanyuma rero tugeze kuri gatanu. Gatanu buriya communication cyane cyane. Reka dushimire Imana kubera ko iterambere twifitiye mu Rwanda rirabaye, rirahagije. Telefone, kominikana n'umuntu wawe ku tuntu twose. Irinde ko atekereza ngo umuntu ngo ariko ngo ari ese ari mu biki, ese ko yatinze gutaha arahagana he. Kominika umugore wawe, umubwira uti madame uyu munsi, cyangwa se sheri, hani sweet, nyine ya mazina meza mujye muyita, sibyo? Umukominike kabone nubwo waba ari ikibi ugiye gukora, mu buryo bwo kwirinda no kurinda icyo kintu ko gishobora kugira ingaruka mbi mu rugo rwawe. Andikira umugore wawe message, umubwira uti mukunzi wanjye uyu munsi ndataha ntinze, ngiye kuganira n'inshuti zanjye, wenda runaka inshuti yawe musanzwe musangira, umubwira uti yambwiye yuko nkeneye, tugiye kuganira, dushobora gutinda isaha cyangwa amasaha 2. Umugore wawe atuze, ategereze ko umugabo we ari buze mu masaha 2 cyangwa 3, kubera yuko wamukominitse. Umugore niba ugiye kuva mu rugo, tuvuge n'urugero nta kazi kandi ufite, kominika umugabo wawe, umubwira uti sheri rero mfite gahunda izi, cyangwa se ngiye gukora iki, ngiye kuva ahangaha, ngiye like Nyabugogo, ngiye. Umuhe message. Ntabwo ari ngombwa ko abantu birirwa bakoringana, kuko ushobora guhamagara umuntu ntakwitabe, ugasanga nabyo bizamuye umutima mubi, kubera yuko ahantu ari ntabwo yabona uko akwitaba, nawe urashaka ko ahita kwitaba ako kanya. Tumenye communication kandi nziza, iryoshye, isobanutse. Niba urugero umuhamagaye ukamubura, ntuhite umutekerereza nabi, ahubwo uhita umukubita message, umubwira uti ngewe ngiye kuva ahangaha, wenda n'urugero ngiye kujya ku Nyabugogo, ngiye kugira Remera se, ngiye kujya i Muhanga, ngiye kujya i Butare cyangwa se i Kibungo. Nyine mukominikane, muhana amakuru y'ibyo muri gucamo mu buzima bwanyu, kugira ngo ibintu birusheho kuryoha. Ibi bintu bituma umuntu akugumisha mu bitekerezo bye forever. Hanyuma rero tugeze kuri 6.
gatandatu hararyoshye cyane. Ikintu cya gatandatu uzakora kikaba ari ikirungo kiryoshye ukorera umukunzi wawe, ni umugabo guterura umugore we. Hari igihe usanga iyo abantu ari abafiyanse, umugabo aza kukureba, umusore nako akaguterura, akaguterura waba ubishaka utanabishaka, akaguterura ku munsi w'ubukwe, akaguterura ntiwareba. Mu minsi ya buki ugasanga araguterura, muri honeymoon araguterura. Nyuma y'ibyo iyo birangiye konje, abantu basubiye mu buzima busanzwe, bitangira kugenda bigabanyuka buhoro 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 buhoro. Umugore yamara kubyara buhoro birangira bikazashiduka ari nk'amateka mu rugo. Ugasanga n'umugore nyine ntacyo abyishyuzaho, nta nubwo abitekereza, na wa mugabo nyine ntago abikora, ni ibintu bisa nkaho byarangiye. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo iki kirungo cyitwa guterura umugore wawe harimo ibanga rikomeye cyane. Ni ikirungo ntago nabona ukuntu mbibabwira, ariko uyu ni umuti w'urukundo ubundi, sibyo? Iyo utaruye umugore wawe murasabana bya bindi bidasanzwe, sibyo? Hari abazahita bavuga ngo ntago namushobora. Sheri, reka mbabwire ikintu gituma umugabo ashobora umugore we. Uko umugore yaba yarabyibushye kose, umugabo yamuterura. Ikintu kibikora ni urukundo, ntabwo ari imbaraga izi ngizi tuba dufite mu maboko cyangwa se mu mubiri. Imbaraga z'urukundo nizo zituma uterura umugore wawe, ugashaka sisitemu umuteruramo iyo ari yo yose, ariko ukamuterura ukamwereka ko wamuteruye, sibyo? Biriya bintu ni byiza cyane, ni uburyohe, byongera urukundo rudasanzwe, byongera ubusabane, imibiri yanyu igahura, mukongera mukarebana. Ariko icyanyuma cyo ni cyiza cyane kurenza. Icyanyuma cyo ni uburyohe cyane kurenza. Ni ukuvuga ngo tugeze ku kintu rero cya karindwi, ari nacyo cyanyuma. Ikintu cya karindwi ni ikirungo cyitwa gupfumbatana. Gupfumbatana ndagira ngo mbabwire yuko hari igihe usanga abantu bakundana cyangwa se abantu babana, hari imyaka bageramo ugasanga umwe muri metero, mama rero ugasanga hari ukuntu abantu ni abakire, bafite amazu manini, bafite ibitanda binini, umwe akaryama kilometero uwundi mu yindi. Inshuti, ndagira ngo mbabwire yuko ikintu cyitwa gupfumbatana hagati y'abakundana, hagati y'abashakanye, ni umuti. Mbisubiremo ngo ni umuti ukomeye ahubwo. Mupfumbatane, mwegeranye imibiri, muryoherwe, ukore ku mugabo wawe, ukore ku mugore wawe. Umukore ahantu hose. Ibintu bituma abantu batakigira ubushake mu mabanga y'abashakanye nta bindi. Umugore wawe iyo umupfumbase ukamukora ahantu, uramukora. Mbese ibyo bintu mubaye mukurikiza izi nama kenshi, mukagerageza kwitwara gutya, mukagerageza uko mushoboye, mwazajya mukora imibonano kenshi kandi munaryohewe, mufite n'ubushake. Trust me, ni ukuri. Mufite n'ubushake, kubera yuko buriya ubushake buturuka nyine muri bya byiyumviro, ariko biriya byiyumviro nabyo murabicreatinga, sibyo? Muragenda mukaba umwe iyo mwapfumbatanye. Nta n'ibibazo mwagirana, bituruka hese. Hari igihe usanga abantu baba mu rugo paka nyine ugasanga ibibazo rwose menya binaje bitababona, kubera uburyo nyine baba bagerageje gukora utuntu turi romantike. Hari utuntu rero abantu basuzugura disi, bakabisuzugura, kandi ibi bintu ari ibintu ari byo by'ingenzi ahubwo kurenza bya bindi mushyira imbere. Ni ingingo 7 twari twabateguriye, ni izi ngizi twazibabwiye zose. Izi ni ingingo zihagije kugira ngo zikore urukundo rukomeye, kugira ngo abantu baryoherwe mu mabanga y'abashakanye. Tujye tubabwira wenda kwivumbagatanya k'umubiri kubaho, ari nayo mpamvu tubazanira ya miti yose itandukanye tujya dukoresha. Ariko abakunzi b'Umurimbo TV cyangwa se abantu mudukurikira umunsi kundi, ndagira ngo mbabwire yuko tugomba kubaho kandi tukaba mu bintu bitatugoye,
tukabanza tugategura mu bwonko kwanza, kubera ko ibintu byose niho bikorerwa nk'uko nabibabwiye. hanyuma twarangiza haba harabayeho uko kwivumbagatanya k'umubiri. Hari igihe mbabwiza ukuri, hari igihe usanga nyine kubera ukuntu duhora turya tudakora detox, amaraso yacu yaragiye azamo ikintu cyitwa imyanda, sibyo? Ya myanda rero iyo yamaze kuza mu maraso n'iki, atangira kuba atari gutembera neza ngo agere ahantu hose agomba kugera, cyane cyane buriya ku gitsina. Ugasanga umugabo ngo nta bushake, akongera ngo nta mbaraga za kigabo ngira, ariko mu by'ukuri nta burwayi buhambaye afite, ahubwo ari iyo mpamvu iri gutera ibyo byose, sibyo? Niyo mpamvu rero tuba tugenda tuzana utuntu n'utundi. N'ubu ngubu ubutaha nzababwira ji nyine ya detox, urumva, ikura yoza mu maraso. Iyo ji ukuntu izaba ivuga, ni ukuvuga ngo ni ukubabwira ko n'ubundi ni yongera imbaraga za kigabo, igatera gushyukwa cyane ku bagabo, ariko ikintu ikwiye gukosora, igenda igakura bya bintu byose. Niyo mpamvu tuba turi kugenda tuvuga yuko, kandi koko ni nako kuri, ibintu dukeneye kwifashisha kugira ngo imibiri yacu imere neza. Ntabwo dukeneye kujya kwiruka amashyamba, ntabwo dukeneye kujya kurira imisozi kugira ngo dushake imiti irenze, ahubwo dukeneye kumenya ngo uko turi bwifate muri regime yacu, ibyo turi bukoreshe mu bimera no mu biryo dufite hafi, bizadufasha kugira ngo ibintu birusheho kutugendekera neza. Iyo ji rero bidatinze tuzayikora vuba aha ngaha kugira ngo ifashe abagabo, kubera yuko ndabizi neza ko irafasha ku gipimo cy'uko muzayikoresha mukagira ngo muba mwakoresheje Viagra, kuko nyine iragenda mbere na mbere igatunganya mu maraso, sibyo? Ubwo ni ukuvuga izo ingredients cyangwa se ibikoresho bizaba biyikoze nibyo tuzakoresha kugira ngo mubone iyo ji. Ngira ngo hari nzaba narandakiye aho ngaho, kuko imiti imaze kubabwira ikora imbaraga za kigabo ni myinshi cyane. Hari abantu bakoresheje iramu turimo igikakarubamba, murabizi, abenshi mwagiye mumbwira ibisubizo, abandi muracyari aho ngaho mumbwira ngo ese ngo kuki ngo utayidukorera ahubwo ukayitugurisha. Icyo cyo ntago kirimo. Niyo mpamvu mba navuze ngo reka nze hano mbabwire ibintu mu buryo bikorwa. Ikindi nakibutsa kuri iriya ji, nibagiwe kuvuga ingano ya tungurusumu. Tungurusumu na tangawizi birangana, ni amagarama 250. Niba rero usanzwe uri umukunzi w'ibiganiro by'Umurimbo TV, iyi video nuyibona uzahita wumva usobanukiwe uburyo uriya muti ukorwa, kugira ngo ibintu birusheho kujya mu murongo, bibe uburyohe. Ndabakunda cyane, ndasuhuza inshuti zanjye zose, abantu bose bankunda umunsi ku wundi. Shana ukuri, Imana ijye ibaha umugisha cyane. Ariko ndagira ngo nongere nibutse ku bantu bajya banyandikira bansaba kubashyira muri groupe, ukumva umuntu nyine akaza. Groupe ntabwo tuyishyiramo abantu bose. Iyo aba dushaka gushyiramo abantu bose muri groupe yacu, nanasuhuza abantu bo muri groupe rwose, twari kuba twarafashe ama link tukagenda tuyashyiraho, noneho mwe mukaza mwinjira, sibyo? Ariko iyi groupe twababwiye ibyo twahuye nabyo mbere, igihe twakoze groupe z'akavuyo, sibyo? Groupe rero dufite, iyo ushaka kujya muri groupe, babwiza ukuri, uraza nk'umuntu ufite discipline kandi uzi icyo ushaka, ukavuga uti, ukinjira kwanza muri nomero zacu muri WhatsApp, ukavuga uti muraho, nitwa gutya, nifuzaga ko mukira muri groupe, cyangwa ndashaka kujya muri groupe. Ubundi byo bose bavuga, ariko iyindi kondisiyo ya mbere ni ukuba wubatse, kuko ubu ntabwo turakora groupe y'abantu bari single, ariko yabubatseyo turayifite, kandi ntabwo tuba dushaka gushyiramo abantu batubatse, nta nubwo tujya tubashyiramo. N'abari barimo bavuyemo, n'abatwihishemo, agera akabona yuko nta mwanya hafite, akagira gute. Nako nta bahari kugeza ubu ngubu. Dufite abantu bubatse, kuko iyo tugiye gushyiramo tubanza tukakubaza impamvu nyinshi cyane zishobora kutwemeza ko wubatse, hanyuma tukakushyira muri groupe. Ahasigaye nawe ugakurikira amasomo, tukajya kwiga iby'uko twakomeza gusigasiriza ingo zacu. Rega n'ukuri ni iby'agaciro. Ubwo rero ntabwo waza kuri WhatsApp ngo wandike ngo hi munshyira muri groupe. Hari niyo hayi atayivuga ngo nimunshyire muri groupe.
watinda no gato akakubwira ngo ese ngo ko mutakira muri groupe byagenze gute, ngo ntabwo message yanjye mwayibonye. Ariko bana we, abantu nyine baba bateye bitandukanye, bose urabihorera ukabakira nta kindi, ariko gahunda iyo uje uravuga uti ngiye ndubatse wenda gutya na gutya, ukisobanura. Hari abajya babikora kabisa, ndabashimira, mwararezwe. Ukavuga uti rero njye nitwa gutya kuko ngiye yongeye kugushyira muri groupe, uba wambwiye n'izina. Hari abantu benshi ama request bashobora kuza ari abantu 20, nkakuramo abantu 5 akabashyira muri groupe gusa. Nuko nguko bimeze, kubera yuko amahoro arahenda. Reka rero dusoze ikiganiro cy'uyu munsi, ariko mbabwira ngo umuryango mwiza, niba mushaka gukomeza mwitwa umuryango mwiza, izi nama muzazishyire mu bikorwa kandi muzahore muzizirikana inshallah. Hanyuma Imana iturinda abagome n'abagambanyi, Imana iturinda abarozi n'abajura, abantu baba bashaka kutwibira abagore, abantu baba bashaka kutwibira abagabo. Imana iturinde abarozi bashaka kwivanga mu ngo zacu, bashaka kuzivangira kugira ngo imyiryane iboneke, abantu bagirana amakimbirane, ingo zisenyuke. Ariko ahanini ndagira ngo mbibutse yuko buriya amashyari menshi aterwa n'abagabo, nibo batuzanira ibibazo. Aragenda akajya ajya gutereta hirya no hino atanga udufaranga yigira, ugasanga nyine umuntu ari guha utwo dufaranga kubereye umwanzi w'ibihe byose, ku buryo azajya ajya no kukuraguriza. Urumva, abantu rero mwihangane, abagabo nyine niwumva ushaka umugore wa kabiri umurongore byemewe, umumenyekanishe na mukuru we, ubwo ndavuga umugore wawe mukuru, mubiganireho uburyo abantu babiganiriyeho ibintu bigenda neza, bikaba uburyohe kandi amahoro agahinda mu muryango. Imana ibarinde rero naho utaha. Bye.